jungle. Aha bigaragara yuko nawe usa nkaho ufite experience mu bijyanye na modeling. Nkuko twabonye bari mu kumodelinga hariya mu gitaramo cyo kuzamura impano cyabaye hariya mu karere ka Rwamagana kuwa 26 Werurwe 2022. Ese wowe ni iki wisabira abanyamideli bo mu kigero cyawe? Abanyamideli nyine ndikina nabasaba bari mu kigero cyanjye ni ugukora cyane kandi bakabikora nyine bumva babikunze. Ndumva aricyo nabisabira. Ese ko mwaperforminze urebye uburyo mwaperforminzemo ni ko mwari mwabiteguye cyangwa hari ubundi buryo byagenzemo mutifuzaga ko bigendamo? Uko twari twabiteguye ntabwo ariko byagenze byari bitewe n'umwanya. Twajya dusaba ko nyine buri kintu cyose kigiye gukorwa ajya agenderwaho nyine igihe kaba icyo cyiza nyine. Gusa ibyo twe twapanze nyine gukora ntabwo byagenze neza ariko nizeye ko ikindi gihe nitwo njya gukora bizagenda neza. Yego. Aha kumodelinga, iyo tuvuze kumodelinga hari byinshi biba bishatse kuvuga nk'uko duherukana utubwira ko hari byinshi ugiye kuza kutuzanira noneho kuri Fun Rwa TV. Ni iki noneho ugiye kutuzanira? Ikintu ngiye kubazanira muri agence yacu dufitemo abana nyine bakiri batoya, gusa ubona ko experience yabo iri ku rwego rwo hejuru nyine irazamutse bitewe ubona levo bariho. So ikintu ngomba kwitegura nyine ni show nyinshi tugiye kujya tubaha. Ndumva ari icyo ngicyo tugiye kongera mu karere yacu cyangwa se mugomba kutwitegaho. Aha turafashoninze turakoze. Ese mu bindi bitaramo ku kijyanye n'umuco, umuco ni iki mwenda gukora? Umuco turashaka kwerekana u Rwanda rwo hambere cyangwa se rwa basogokuru bacu mbere twe tutaravuka. Dushaka kwereka abana bagenzi bacu cyangwa se urubyiruko urugendo rwacu ukuntu nyine u Rwanda rwa mbere rwari rumeze ugereranyije n'ubu ngubu, kuko ubu ngubu nabonye umuco uhanze ariwe dusa nk'aho ariwe twitayeho kurusha umuco wacu nk'abanyarwanda. Icyo ni cyo tugomba tugiye kubereka nyine. Iyo mugiye kumodelinga ku bijyanye no mu birori, ku myenda cyangwa se n'ibindi bikoresho mwifashisha, kubibona biroroha cyangwa birabagora? Kubera ko aribwo tugitangira bisa nk'aho biri kutugora, gusa turi gushaka ko twashaka abantu bajyanye n'abakora imyenda cyangwa se abo bita abadizayina kugira ngo bijye bitworohera kuba twaperforminga neza nyine twiteguye. Yego. Muri make ni iki wakisabira ba rwiyemezamirimo nk'abafite amashopu y'imyenda cyangwa se abaterankunga baba bari hirya no hino, ni iki mwabizeza cyangwa se mukabisabira kugira ngo babashe kuba babasha kuba babashoramo imari cyangwa se bakaba mukaba mwabamamariza? Uko tugisanzwe tubona nk'andi mafashion bafite nk'imyenda bamurika, ibikapu bamurika, mwebwe mufite capacity ingana iki kugira ngo mubashe kuba mwakiyemeza umurimo wo kumurika imideli nk'uko mwitwa abafashion? Ikintu cya mbere nabanza kwisabira ba rwiyemezamirimo bazaza kudusura hano dukorera, sibyo? Ikindi twajya tugirana amasezerano y'ibintu byabo twaba tugiye kugira ngo bizere ko bijya mu maboko mazima cyangwa se tugomba kubikora neza. So rero babanze batugereho natwe tubageraho bakorera turebe nyine turebe ko twateza imbere yaba fashion se cyangwa se n'ibikorerwa inaha iwacu. Ndumva nibyo ngibyo. Aha ntabwo watangiye utwibwira ariko nk'uko twe dusanzwe tukuzi uraza uratwibwa kugira dusoze icyiciro cyacu cya nyuma tukubaza dusoza iki kiganiro twagiranye na Lion Fashion, Lion Modeling. Amazina yanjye nitwa Umwiza Fiona. Umwiza Fiona. Umwiza Fiona, ugereranyije impano mufite yo kumodelinga n'izindi mpano zibarizwa mu kigo cy'urubyiruko cya Yego Center, ubona itandukaniro rihari ari irihe? Itandukaniro riri hagati y'impano yanyu n'izindi mpano? Itandukaniro rihari twe dushaka kwerekana
fashion mbese muri make fashion niki cyangwa se kumurika imideli niki kuko tugomba gutandukana n'abandi bafite izindi mpano hari afite impano zo kubyina abo bari mu yindi kategori twe dushaka kwerekana fashion se cyangwa kumurika imideli uyimurika we uko abameze ndetse nibyo bamurika ibyo ari byo niyo tandukana ari hagati n'andi ese ababyinnyi cyangwa abahanzi bonaga bashobora kwerekana imideli cyase bakambara nyine ya myambaro mwakabaye namwe mumurika bakaba babarusha isoko kurusha mwebwe bayambara yego ariko ko yego urumva ko ni umunye ni umuhanzi afite utundi dushya twe natwe dufite utundi dushya twacu ari byo twita defre de mode bitandukanye nkuko umumodo abatandukanye n'undi muntu wari wese mu ngendo ye so rero niyo mpamvu bavuga ngo kumurika imideli aho harimo itandukaniro ry'umuntu usanzwe uri kujya mu muhanda wambaye imyenda nyine natwe tubikora as a career yego niki wakisabira abanyamideli ba wenda babatanze mu mwuga baramutse abonye ino video niki wabisabira ikintu nabisabira bashyigikire barumuna babo bumve ko ibintu nyine twese dukora ari bimwe niba bumva ko bafite kuzamura abana baduhereho turahari bareke kwigumira ibintu nyine ngo bumve ngo ni ibyabo gusa ahubwo bumve ko baharanira ishyaka ryo kuzamura barumuna babo sibyo kugira ngo natwe tugere aho tugera tutaguma hasi ndumva aricyo nabisabira urakoze cyane Fiona buriya F1 Rwa TV niyo yongera kubasura kuri tele tuzaza noneho twitwaje n'ikipe nene kugira ngo tubashe kuba twaganira igihe kinini alright mukora subscribe kuri F1 Rwa TV ndetse mugajya hirya mugakanda ku nzogera kugira ngo mujye mubona notification z'ibiganiro byacu umunsi ku wundi ndetse tukabageza ibiganiro bijye bitandukanye umunsi ku wundi hamwe na DJ Sakweko Pro ku buhanga bw'ibyuma cyangwa se kuri ubu kamera aribo bita Aruno alright Jungle.